turabasuje kandi tubifurije kugubwa neza hamwe mwese mubana natwe. Tubaye ikaze mu makuru y'imikino, twihuse cyane na gutinda tugomba gutangira muri ekipe y'ingabo z'igihugu Arume Patriotic Rwandis. Tugiye gutangira muri ekipe ya APR Football Club. Ni umunsi wa kabiri w'imyitozo isubukuwe nyuma yo kuva hariya mu karere ka Rubavu, mu karere ka Rubavu ekipe y'ingabo z'igihugu ugacakiranaga na Etincelles kabisa, ikaza kuba ihakura inota rimwe umukino wayo wa shampiyona yari ikinye nyuma yo kuva mu mikino ya CAF Champions League cyangwa se mu mikino no nyafrika, imikino ya kafu, imikino nyine iruta iyindi. Ni imikino yitabirwa n'amakirebi yatwaye ibikombe iwaye, ariko nyine ibikombe bya shampiyona, mu gihe amakipe yitabira ibikombe cyangwa se yitabira CAF Confederations Cup ari amakipe aba yaratwaye ibikombe by'ibihugu. Ni gutyo bimeze rero muri ekipe ya APR Football Club. Tugiye kuba tumanuka byinshi cyane biri kuvugwamo nyuma y'umwitozo wa kabiri, nyuma yo guturuka mu karere ka Rubavu. Ni imyitozo irimo abasore nyine batabaga mu ekipe yabo y'ibihugu, nyuma yuko umutoza Darkonovic we ubwe avuga ko nyine ashaka igikombe cya shampiyona kabiri atangiye anganya atsikira atakaza amanota 3 ngariko ngiki bakunze pira ngo bagomba kumenya ngo nta cyabaye ngo imbere ni heza. So nyicaje tujye kugarukaho hari amakuru ayo kugenda avuga ko ekipe ya APR Football Club, ekipe y'ingabo z'igihugu, iraza gusubira ku isoko ry'igura n'igurisha rwose vuba hangaha. Ndaje bagwire ngo bimeze bite, ndetse nze kuba nkiri yaringa n'ibihabiro kugenda bivugwa kuri iyi mihanda kubwira igihe cyanyacyo ekipe y'ingabo z'igihugu igomba kuba yasubira ku isoko ry'igura n'igurisha. Ese iraza kugura kuwuhe mwanya, iragura umukinnyi ukina kuwuhe mwanya? Twiteretse twaje kugira ngo tubagezeho abari zandani kabisa. Ariko nanone ndakutse ukana subscribe kuko niryo banga ryonyine ryo kuzajya ubana natwe, ndetse ukakurikira ukabonera ku gihe amakuru tubagezaho tukabategurira umunsi ku wundi. Reka maze mpere ku magambo ya John Marvin Kerry, rutahizamu mushya w'Amavubi, aho yagize ati ntabwo naje hano mu biruhuko, ahubwo naje kugira icyo nongera muri ekipe. Ubu nararibonye nkuye iburayi mbuzane hano muri Afrika, ndizera ntashidikanya ko nimara kumenyera nzatanga umusaruro ndi mwiza, ngo nzatanga umusaruro kandi mwiza. Aya niyo magambo John Marvin Kerry yatangaje. Ariko yakomeje agira ati mu cyongereza cye cyiza, yagize ati imyitozo kugeza ubu imeze neza kuko turagerageza kwiga tekinike zitandukanye, guhuza umukino n'ibindi, muri make bijya guhura n'ibyo dukora hariya iburayi mu Busuwisi. Uyu mukinnyi rero ni korapuye ya mbere, ni gapsi ya mbere muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, akaba rero yarabisabwe n'ababishinzwe rwose, nawe ntiyazuyaza aravuga ati ngomba kuza gutanga umutahe wanjye muri ikipe y'igihugu yanjye. So ni ngurutse bimeze rero ahangaha tuhanyuze twirukanka kugira ngo tuze twinjire muri nyamukandagira. Ndabizi abakunzi ba nyamukandagira mushaka kumva byinshi bigiye bitandukanye muri iyi ekipe yanyu, niyo mpamvu tuje rwose tukanyura mu zindi update twihuta. Mu zindi update twanyuramo twihuta kugira ngo tuze muri ekipe ya APR Football Club, ni ziri ku iyi mihanda, ni ziri ku iyi mihanda nko mu yandi ma ekipe agiye atandukanye nka ekipe ya Vision. Ubu ngubu rwose iri kugenda ikora ibishoboka byose, dore ko iherutse gukura inota rimwe kuri Police bakanganya. Umukino wa mbere wari wa subitwe kubera imvura, hari umukino wa kabiri urakinwa baza kunganya, ariko ni ekipe ya Vision ubu ngubu. Amakuru ari guturuka muri ekipe yuko ishobora kuba ifitwe n'umwongereza kabisa, ariko ni ekipe tuzagarukaho, ni ekipe ifite byinshi bigiye bitandukanye. Rero reka tubanze twikoze hariya iburayi tugaruke mu zindi nkuru za hano mu Rwanda. Ni igice twazanye cya update kizajya kiba gikubiyemo zimwe muri za update nkeya cyane zahara ku mugabane w'iburayi, kuko naho haba hari byinshi tuba tugomba kugarukaho. Nkaho nahita nkubwira ko rero umunyezamu Wojciech Szczesny
yamaze gusinyira ekipe ya FC Barcelona ku masezerano y'umwaka umwe, one year contract. Ninako kandi ngomba kukubwira ko Aliou Cissé ntabwo akiri umutoza mukuru wa Senegal. Amasezerano ye ntabwo rwose yigeze yumvikana n'abashinzwe gushaka umutoza w'ikipe y'igihugu ya Senegal. Amasezerano yamaze kuba arangira. Reka nisoreze na za update, nsoreze kuri za update nkiya cyane, ubwo tugenda tuvangiza hano ku mugabane wa Afrika ndetse n'i Burayi. Ni gice cya update kiba kiryoshye cyane. Reka nkubwire ko Ousmane Dembélé ubu ngubu aragaruka muri ekipe muri iyi weekend tugiye gutangira ku mukino wa Nice. Dembélé yasabye imbabazi Luis Enrique ku myitwarire ye mbere y'umukino bagomba gukina na Stade Rennes kabisa. Izindi update ni nkeya cyane, no gukubita tubangura, no gukubita tubangura kabisa, kugira tuze twinjire muri nyamukandagira uwitwa Carlo Ancelotti. Kylian Mbappe yarakize neza byihuse rero mu minsi yasize, yatangiye imyitozo wenyine rwose aho ku munsi wo kuwa gatatu, ku munsi wo kuwa gatatu yakuranye n'abandi imyitozo kabisa. Nyine ni Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti ubwo yaganiraga n'itangazamakuru yagize ati Kylian Mbappe yarakize neza byihuse, ejo yakoze imyitozo wenyine, uyu munsi yakuranye n'abandi, ntituzamwihutisha ariko niba nta kibazo ku munsi mu minsi izagenda ikurikira cyangwa se mu mikino izagenda ikurikira azagenda abona umwanya uhagije cyangwa se akine imikino yose ayirangize. N'amagambo aherutse gutangaza kuri Kylian Mbappe Lotte. So nizo za update, reka dusoze na za update twizire hano iwacu mu Rwanda. Uyu munsi rero, uyu munsi ni isabukuru y'amavuko kuri Zlatan Ibrahimovic. Amaze gukina imikino 1948, ibitego 573, ndetse akaba amaze gutwara ibikombe 32. Umukinnyi watsinze ibitego byinshi muri ekipe y'igihugu ya Suede, aho yujuje rwose imyaka igera kuri 43. Bamwita Sweden all time top scorer kabisa. Reka twinjire muri ekipe ya Pre Football Club tuvara ku mugabane w'i Burayi. Haba hari utu update tutunyuramo muri wa mujyo wacu, niwo mwihariko wacu. Ntibizagutangaza ni ngucya update z'i Burayi tuzinyuramo, niwo mujyo twafashe. Nujya wumva update z'i Burayi ahandi uzazumva ukundi, ariko hano rwose uzumva nyine muri uyu mujyo, uzumva muri ubu buryo turi kuzibahamo, ni uburyo budasanzwe. So ni gutyo bimeze kuko dusa nk'abaguha akantu k'agace ariko gakubiyemo byinshi, ntabwo tuza ngo duhite tubijya in deep in one paragraph, sinzi cyangwa se tubijya in deep dukoresheje amagambo make, ariko nyine akubiyemo byinshi byo kugenda bivugwa muri ruhago y'isi muri rusange hariya ku mugabane w'i Burayi. Twinjire muri ekipi ya Pre Football Club. Umutoza Darikonovic arareba akavuga ati maze gutakaza amanota abiri, nanganyije umukino wa mbere wanjye wa shampiyona, ndi kwitegura deribi iri ku itariki ya 19, nubwo nta kizere ko wenda ndashobora kwimurwa, ariko probably reka dufate ku uyu munsi itahindutse iri ku itariki ya 19. Aratagitika akavuga ati abakinnyi bazaba bamaze gukina umukino wa Bene ku itariki ya 15, nyuma y'iminsi ine bahite baza mu kibuga ducakirane na Mukeba, ariko noneho reka mbanze nyaze abakinnyi banjye abahari, mbanze mbakoreshe imyitozo, mbareme ikindi kintu kiremereye cyane, kuko namaze kubona wenda aho bipfira kunganya na Etincelles twakagombye kwitsinda tukazana amanota 3, ariko nanone nta byacitse, ntabwo tugomba kumva ko ari ibintu bikomeye cyane kuko ntabwo twatakaje amanota 3, ariko reka mfate abakinnyi bahari mbatyaze. Niyo mpamvu rero uyu mutoza nta kindi ari kubwira abakinnyi be basigaye mu gukora imyitozo batuje, ndetse bakizera ko igikombe cya shampiyona bagomba kugitwara. Feste bariho baraganirizwa ndetse bagakoreshwa n'imyitozo.
ndetse biteganyijwe ko wenda icyo bakunze gushinjwa umutoza ko ngo atinye imikino ya gishuti, ariko biteganyijwe ko wenda hashobora kuzakinwa imikino ya gishuti, ibyo ni probably. So niyo bitaba nta uzamutira amabuye, kuko bimaze kugaragara ko ari umutoza utinya wenda imikino ya gishuti, kuko hagatanga hakagombye kuba harimo imikino ya gishuti nubwo biri guteganywa. Wenda tuzagenda tubibabwira wowe bana natwe, stay on our YouTube channel, tuzagenda tubibatangariza. Uyu mutoza rero Darikonovic, twagiye tubanyuramo bimwe biri mu masezerano uyu mutoza afitanye na ekipe ya Apr Football Club, nawe mu rwego rwo kurengera amasezerano ye nta kindi kiraza kumurengera ni ugutwara champion. Abakunzi ba Nyamukandagira, namwe muraritwe kuza gushyigikira ekipe yanyu nk'uko musanzwe mubikora ku buyobozi bwiza bwa Chairman Retired Colonel Charles Karasira kabisa. Ibintu biraza kugenda neza. Reka mpite nsoreza kuri aya makuru yavugaga ko ekipe ya Apr Football Club iraza kujya ku isoko. Ntabwo ekipe ya Apr Football Club igiye kujya ku isoko nonaha, biteganyije ko izajya ku isoko mbere fazare nirangira muri kakaruhuko gacamo k'iminsi mike ya mbere uko batangira fazare turu, ngizajya ku isoko ngo na n'ubundi ishakire utahizamu muri rutahizamu nyine batahizamu baciye ku mpande ya izane rutahizamu ukomeye cyane wishakiwe n'umutoza. Niyo makuru ahari, nta gihindutse ubwo ekipe ya APR ndetse n'amakuru ahari muri faze returu ngo ntimuzategenga izakora rekritoma nyinshi. Ni umukinnyi umwe w'umunyamahanga cyangwa se ushobora no kuba umunyarwanda uzaba waritwaye neza uzongerwa muri ekipe ya Apr Football Club ngo kuko indi myanya yose iradanangiye imeze neza. Ngo ikibazo ni iki gihe ubundi ekipe ikatangira kugera ku byo imaze igihe iriho irategura. Iri ni ijambo ntasoza amakuru yacu y'imikino ntakubwiye. Ekipe APR iri kubakwa, ntabwo ari ya none, ni ekipe APR yo mu gihe kizaza. Niyo mpamvu bazana umukinnyi agasinya mukataba y'imyaka itatu kabisa, cyangwa se amasezerano y'imyaka itatu, bayita Club Giant. So reka tuyifurize kugubwa neza mwese mwabanye natwe kugeza ku musozo w'aya makuru yacu. Turabashimiye cyane, mukomeze mugire ibihe byiza.